Mado, ngwino hano nkubwire. Bite? Mbona washyashyanye, wahiye, kwicara byanze, guhaguruka byanze, kuryama byanze, reka reka. Wabaye iki? Ufite ikihe kibazo? Ese ariko icyo nababwiye ejo bundi uri kumwe na papa, sinababwiye ko? Agashwi si ubwo? Jessica yanjye ni agashwi. Agashwi, dushwi dushwi. Ubwo se usibye kwigira agashwi, ko wabitubwiye twicaranye hano, wigeze wumva hari ikintu na kimwe arenzaho? Muri Jessica, ushingiye ku kivuga ko ndi agashwi? Ikosa nkoze aho ngaho wumva washingira uvuga ko ndi agashwi ni irihe? Ahubwo ufite ikihe kibazo ku buryo udatekereza neza? Ubwo se kuba yarabyemeye, hari ikintu n'iki na kimwe n'ijambo na rimwe wigeze wumva arenzaho? Jessica, kuba nta kintu na kimwe yarenze kuko yabyemeye. Akushimana shuri yabyemeye. Yarabyemeye, nta n'ikindi kintu yari kurenzaho. Ariko si ubwira ngo waze moto. Ubundi usibye kuri n'ikigoryi, uba wumva ushobora gutanga mukuru wawe gushaka? Jessica, urabizi ndi mukuru wanjye, ariko muzi gutuma nk'umugabo, sibyo? Ngewe ukambwira ngo ndi ikigoryi, ngewe ngo ndi ikigoryi? 100 wawe. Ubundi se nkawe ko mba mbona uba wirirwa uzirikiye aha ngaha, sindumva uvugira n'iminota 3 kuri telefone, sindabona umusore aza kugusura aha ngaha, ni ukwirirwa wicaye aha ngaha gusa. Ibyo kuba igishura ziko arabyitora mu mandazi n'akabifanga. Wow, uzi kuvuga neza ahubwo, speech wayivuga neza. None se mama, igikoma ukeneye ko ngemba nk'ibihomora n'ibigoryi, abakobwa batagira ubwenge, bagenda bakarara iyo basutse n'abahungu, batwitse, bagize ute? Umukobwa w'umutima twicara mu rugo, kandi ibyacu byose binyura mu mucyo. Ntabwo ari ngombwa ngo dusamare uduhungu twose, ingegera zose ngo zije twakire, ngo tukunde, ngo tubone abagabo. Twe tuzi kwiyubaha no kwiha Muzabure agaciro. ubwenge, muzajya murabona abantu bari kwishugurikira, nimubona bagize ibyo bagezeho mutangire ngo ni ibihomora. Komeza ugume aho ngaho nyine, ubwo nibwo bwenge ufite nyine. Si kwishugurikira umugani wawe mukobwa, gushugurika kwawe ni ukurara iyo wagiye. Tegereza muzashaka imbere yanjye. Mwiriwe. Mwiriwe. Tubafashe iki? Twari tuje kubasura. Kubasura bande, inde? Ntabwo ariho kwa Mado? Ubwo bari kuvuga rero ko uje gusura Mado, none bari kuvuga ngo uje kubasura. Namwe kuva muhari muri abagize umuryango, nta kibazo twabasura. Yenda nagize ngo mbaje gutyo, ntayobye. Kamubwire ugushinzwe cyangwa se uje kubaza kureba. Akora he? Banze uyu munsi ibiti biri bunyerere kabisa, ishyamba si ryera. Ese wabaye uretse ukabanza ukajya kwakira nsongi yawe? Eh? Chéri wawe yaje. Wa, uravugisha ukuri? Kaza njye kumureba we, kaza njye kumureba kenshi. Wahiye, gira vuba se cyangwa abura umwakira yijyana. Reka njye kumureba. Banza urangize ahantu wari uri. Reka njye kumureba, nagafunga ngarutse. Mama kirahinda we, nanjye nzabibara mbibonye. Oh wow, chéri waje. Eh, chéri. Oh. Yambi. Yambi be. Amakuru? Amakuru ni meza. Mana yanjye, urazindutse cyane ni ukuri. Ah, ntagombaga kuzinduka, nari ngukumbuye cyane. Uzi ko birantunguye, ntabwo natekerezaga yuko aka kanya waba ugeze aha ngaha. Iyo ufitanye gahunda na chéri wanjye, ubwo ndavuga wowe, nta wundi, ntabwo sinzira habe na gato. Ubwo mba numva ngomba kuza nkakubona, mba ngukumbuye. Ariko ubundi iyo mitomo wayikuye ingana gutya, siko wagira ngo ufite igitabo ugenda usomamo? Sinzi nyine, sinzi ahantu uyikura. Reka nkubwire Mado, uri umukobwa mwiza cyane. Nagize amahirwe yo kugukunda, ariko n'undi wese wagukunda akikubona imitoma yagize umwe kuri umwe, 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 ugenda uza. Baracyakora, rekera aho, ni karibu. Hatagira n'ugira ngo wenda nanakumye karibu. Ni ukuri, ariko Mado, ndagukunda cyane pe. Wumve ko umutima wakomaga ugenda ukunyibutsa, urumva aho nari ndavuga Mado, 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 None se ariko nawe urabeshya. None Ah. se umutima wawe uzi izina ryanjye? Reka nkubwize ukuri, ibuka umunsi wa mbere duhura, ukincaho ugenda gutya, nagiye kumva numva umutima ngo hwi. Ngo? Hey, ubu uragiye, bivuze ngo umutima wari wamaze kugira gute? Kukumenya. Buriya nuko nari nambaye isengeri, nashyizeho n'ishati, ariko wari uhita uvamo gutya ukaza ugahita uguhobera. Aho kumenya ni karibu. Barakoze cyane. Shari, ufite intebe nziza. Ni nziza. Cyane, ufite intebe nziza cyane. Cyakora nari ngukumbuye cyane pe. Wari unkumbuye Shari, nanjye nari ngukumbuye cyane, ni ukuri. Uzi ko neza neza wagira ngo ntabwo nibuka ko ijoro ryashize twari kumwe, twararanye. Uzi ko rya joro kigeni nababwiye yuko nari nagiye, imodoka zabuze, nkajya kurara ku nshuti yanjye, kandi Jessica buriya aramutse abyumvishe byahita bigera kuri papa ataragera aha Ariko ngaha. ntabishire, ntabwo ugize unyibutsa, kandi urabizi ko nibagirwa vuba. Niyo turi kumwe urabona mpita ngukumbura, nibagirwa ko twari kumwe. Ka Jessica kangirira ishyari, n'ubu ngubu wajya kumva papa arabimenye kandi atari aha ngaha. None ushatse kuvuga ko papa ntawe uhari? Ya, ntawe uhari. Ariko uzi ko nagize gutya nkahamagara umujama wanjye, nkamutera story, nkamwemeza, ngamba amafaranga 3500 ngo reka parufe ko kwitera nze mpumura data bukwe, yumva ukuntu mpumura. Ngaho aramutse ntashye atumvisha impumuro ndiho. Ariko she nawe urashyitse, ariko rero humura, n'ubundi nyine Yegere. ari buze kuza mu kanya. Mu kanya? Ah, aba ni sawa cyane. Mu kanya ari buze. Okay, aho umutima numva ukomeye n'ubundi. Humura, parufe yawe araza kuza kuyumva. Ndagukunda cyane. Urakoze. Buriya ushaka kumenya ikigero cyo ko ngukundaho, uzacunge ndimo gutekereza. Ah. Uramutse uje ugashyira nk'ibuye hano ku mutima, yahita arishwanyagura kureba. Cyakora ufite ikintu bita Izo ni imbaraga z'urukundo ngukunda. Wagira ngo niyo wize. Erega, Wagira ngo niyo wize, ni ukuri. Aya, ntabwo nize imitoma, ariko nawe ubwawe uri umutoma. Aha. Ndagukunda cyane. Biba byanyobeye buriya. Ya, natureba neza, ni igitaramo cyiza. Yego, karibu. Icara aho ngaho. Murakoze cyane. Aha ni mu rugo, urisanga kabisa, nta kibazo. Murakoze cyane. Ah, byagenda gazima? Ni amahoro, turi aho n'akazi kenshi kaba katereranye, ariko urebye nta kibazo. Ese papa, ko usubira ndetse ntabwo wazana? Ntabwo namubonye se, yarahari? Yari ahari. Eh, yaje ryari se? Nagiye mu kanya. Cyangwa yaraye hano? Oya, yari ahari. Ubona umeze nk'uwaraye hano. Naje none. Yego, ntabwo uzi kuvuga? Kuvuga ndabizi. None ko uri kuzunguza icwanga nkaho utazi kuvuga? Navugishaga Mado, ntabwo nategereje ko hagira ikintu mumbaza. Yari ari hano. Mbwira za. Ni byiza. Umeze neza? Cyane. Ngo waje wambaye ishati? Naje nambaye ishati. Itakubereye? Irambereye. Nk'isaha? Ya. Sérieux, uri umuherwe? Aya, ntabwo ndi umuherwe. Ko nta saha iri muri salon yanjye, niyo mpamvu wari witwaje isaha. Ko ni agasuzuguro, waje kunsuzugurira iwanyu. Aya. Aya, ntabwo twabikora ibyo bintu. Ukora iki? Ntabwo uzi icyo ukora? Icyo mura ndakizi. Ubanza kugitekerezaho. Uri umujura? Ntabwo naba umujura, afande. Uri umwesikuru? Aya. Ukora mu mifuka y'abantu? Ntabwo nabibasha. Siko uvuze se? Aya. None umbwiye ngo iki? Ndakubeshye? Hmm? Ntabwo. Ndahimbye? Ntabwo ubeshya, ariko ibyo Nyine ndaguhimbiye. Oya. Turafiki. Nanjye nicyo nibaza. Ntacyo mpfa nawe. Oya, twapfa iki, afande? None kuko undeba mu maso. Ntabwo ari Nari icyaha. iwanyu. Oya. Ufitiye ideni? Naryo, afande. None kuri kundeba mu maso, uri kuntera ubwoba. Oh, chéri. Areba. Oui. Waje. Oh. Oh. Hey. Bite? Dati, wiriwe. Umeze neza? Amakuru yawe? Meza, dati. Wamubonye chéri wawe? Yeah, namubonye. Ntabwo usika nunguye, bite? Oh, Yeah. just yari surprise. Daddy, sika ntangamupasi. Ese yari kuba surprise gute? Noneho mwe mwabipanze ko wowe na chéri wanjye mugomba kumuha surprise? Cyane. Oh, daddy, niba mukunda byataye. Nzi neza abachéri. Yeah, of course, meze neza ko wamubonye bibaye akarusho. Yeah. Urabona ukuntu muba muberanye sha. Si ubibona na daddy? Ndabibona. Papa yaraye umugisha. Njye nabihaye umugisha, nta kibazo. Kabisa. Yaraye umugisha. Thank you. Papa, uyu ni wa musore nakubwiraga. Umusore wahe ntabwo azi kwivuga, icyo ativuze. Ni wa wundi nakubwiraga. Umbwira ibiki se by'ibiki? Ntabwo uzi kwivuga? Ntabwo nzi kwivuga. Bakwita nde? Nitwa Namu. Namo ni ibiki? Namu ni izina. Rijya? Ni izina bwite. Izina bwite. Ni Ikinyarwanda, ni Igishinwa, ni Ikidage? Ni Ikinyarwanda. Cyahe? Cy'Abanyarwanda. Umupanga iki n'umukobwa wanjye? Umukobwa wawe ndamukunda cyane. Uramukunda? Yeah, cyane. Ni wa wundi nakubwiraga dukunda. Mukundana? Yaraguterese umwemerera urukundo? Yego. Gute? Naramwemereye kandi. Gute nyine? Ni wamuterese ute sha? Uyu mukobwa ni mwiza, afande, ukuntu wamuranguriye kumukunda. Ariko ruriya kumusuzugura sha. Ntabwo nongera kumukora. Urimo urifatisha umukobwa wanjye uko wibona. Ntabwo nongera kumukoraho. Wamuterese? Muterete, muterete, muterete turebe, sibyo ra? Yeah. Muterete turebe ukuntu wamuterese nibyo, kugira ngo ndebe ko umwana wanjye atazamwicisha urungu, ndebe niba uzajya ubasha kumutera imitoma akabyibuha, ko umukobwa iyo umuteye imitoma arabyibuha kugira azananuke. Oya, ntabwo nabikora. Ngaho muterete twumve. Uyu mukobwa wawe ni mwiza, mubonye namutetesha. Mubonye wamutetesha? Namutetesha cyane. Atanabikoze wapfa. Rwose nabikora no kubikora kugira ngo Nyine muterete, wamuterese utubambere muvuga. Wowe hari umuntu wigeze ukubwira ngo ukore ibintu nk'ibi ngibi? Mutereta ariko. Wiki? Hari umuntu wigeze ukubwira ngo ukore ibintu nk'ibi Ngende ngibi? kugira ngo ndebe nimba muzabasha kubana neza no mu mahoro, nta kibazo ufite, agira uzahukane. Papa, ibintu ntabwo bibaho. Nuragira Rwose. uzawitaba hose mbishizeho. Ntabwo bibaho, ntabwo bishoboka. Ndi kuburana nawe he? Ye, ndi kuburana nawe nkuko umusore tereta. Gera hano muterete twerekane ko ubishoboye ariko. Ntabwo bishoboka. Si ko ubona umukobwa wawe kumugera, afande, ngo uragira ngo mubikore. Byakunaniye kumutereta? Urabona afande yanze kunyegera kandi. Yaze kugera gute ubwo? Ntabwo gukunda, waramuroze gute se? Eh? Gera hino muterete. Ni kwa gutereta cyane cyane ikibazo ashaka kuki wumva ugoranye? Ntabwo uhorana, afande. Icyo uhangana? Ntabwo nabahangara, afande. Byakunaniye kumutereta, ngaho nimushwane, nimushwane. Se twashwana nta kintu dupfuye koko? Nimushakishaka ikintu mupfa, mwabura icyo mupfa. Ese papa, kubera iki? Wabura icyo upfa nawe ceceka we, ntukajya mvuga ngo nsubire. Nimushwanisha. Afande, umukobwa ndamukunda, ntabwo namwanga. Gute mukunda nkanya? Mukunda cyane nanjye namwe. Ntawe nawe? Nta wundi dufatanyije kumukunda. Waramubyaye? Oya. Eh. Ninde waguha uburenganzira bwo kumukunda? Namutereta naramubyaye, afande. Ninde waguha uburenganzira bwo kumukunda se? Niwe wabyemeye. Wagiye kurogesha umwana wanjye baragukunda, none ko kumutereta byakunaniye, uzamutereta gute mu rugo? Buriya ashobora kuba yatinye ko ari kubabona, ariko ubusanzwe arirekura akanyegera. Somore. Karame, nyakubahwa. Niko. Karame. Hanyuma gahunda y'ubukwe ngo imeze bite? Biri Papa, vuba cyane. ubukwe? Reka, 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 ntabwo bishoboka. Njye ni njyewe wabivuze mbere, mbabwira ko mfite umusore dukundana, none ngo Jessica ngo akore ubukwe mbere yanjye, ntabwo bishoboka. Urasetse, ariko ujya wibuka kuri murumuna wanjye. Ntabwo bishoboka rwose, ni None njyewe urashaka gukora ubukwe wabivuze mbere ya mukuru wawe? Ni njyewe wabivuze mbere. Ko warabuze mbere, sibyo bimaze? Babwira ko mfite n'umusore dukundana. Uyu nguyu rero uri aha ngaha. Kandi rwose nditeguye kumushyira mu maguru. Ntacyo, ngaho wirirwa ugiye, tuzatubiganira nyuma ibyawe. Uba ugiye, duha umwanya tuganire ku by'ubukwe bw'umukobwa wawe kuri kugorana. Papa, ntabwo bishoboka, nta hantu ari buke cyangwa ndagenda, turi bujyane. Urishingiye mbese? Turi bujyane. Hanyuma se none iyi nda yanteye muzayirera? What? Ndatwite. Uratwite wowe? Ndatwite. Musore. Karame. Wateye umukobwa wanjye. Uri kujya, garuka, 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 sura inyuma, kinyuma, kinyuma. Wateye umukobwa wanjye inda? Uratwite? Nizo confidence wari ufite hano? Oya, ntabwo arizo confidence. Umaze kuba umukwe tayari, wiyize umukwe ku ngufu? Oya, fande. Oya. Wiyize umukwe ku ngufu umukobwa wanjye sha. Oya, fande. Wowe nta n'isoni? Ndaguha uburenganzira sha? Oya, fande. Ndaguha uburenganzira kaci. Papa, ntubikore, ni ukuri. Va imbere. Papa, ntubikore. Va imbere wagashyano. Please. We kaci. No. Kaci chini ya ulinzi. Daddy, please. We. Daddy, please. We, ziba, ziba aho ngaho. Niko nta soni ufite ubwo ngubwo? Nawe warayimuteye? Afande. Nawe wamuteye? Oya, ni ukuri, nguyu mubaze, nguyu hano, nguyu. Isugi. Turi kumwe hano, nguyu. Ntabwo ni ukuri. Uri isugi? Ni ukuri kw'Imana, ni ukuri pe. Ntegereje wa munsi. Bashobora kuba bakubeshya. Ni ukuri pe. Inyana y'imbwa niyo.